Bisa nk'aho sinema ku ruhando mpuzamahanga iri kugenda yigarurira abatari bake, dore ko n'ababyeyi basigaye bareresha abana babo filime cyangwa se comedy muri rusange. Ushobora kubaza umuntu wese, yaba umwana, yaba umuntu mukuru, yaba umugore, ati: "Se iyi myaka mu ruhando rwa sinema mpuzamahanga yaranzwe n'iki?" Nta kindi yakubwira uretse izina Squid Game. Squid Game yanditswe nande? Yakozwe ite? Mu buhe buryo? Igihe kingana iki? Ibyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Njye Meke Sugira, baha ikaze. Itariki ya 17 z'ukwezi kwa cyenda 2021, ubwo Squid Game yasakaye ku ruhando mpuzamahanga, abatari bake barayikunze mu ruhando mpuzamahanga mu migabane itanu yose. Squid Game bisobanuye iki? Squid Game ni izina rikomoka ku mukino w'abana wo muri Korea, bisobanuye Ojingeyo. Abenshi mwarayikunze cyane. Ni filime imaze imyaka 4, ikaba yanditswe n'umugabo witwa Hwang Dong-hyuk, ikaba yaratambutse ku rubuga rwa Netflix. Iyi filime, uko mwayibonye, ikinwa n'abantu 456 bari gukina imikino twakita iy'abana, uyitsinzwe agahabwa igihano cyo gukurwa mu mukino nk'uko mwagiye mubibona, cyangwa se kwicwa. Noneho ku iherezo, uwabonye amahirwe yo kugenda arokoka izo nshuro zose agahabwa igihembo cya miliyoni 36 z'amadolari y'Amerika. Ikindi utari uzi kuri iyi filime: iyi filime, nk'uko twabikubwiye haruguru, yanditswe n'umugabo w'Umunyakoreya witwa Hwang Dong-hyuk. Bisaba imyaka 18 kugira ngo ijye hanze. Wakibaza uti: "Se byagenze bite?" Mu mwaka wa 2008 ushyira 2009, nibwo isi yaciye mu bihe bikomeye cyane by'ubukungu. Abantu benshi babuze akazi, ubukungu ku ruhando mpuzamahanga burasenyuka, abantu batangira guhanga imirimo mu buryo butandukanye. Ubwo uyu mugabo w'Umunyakoreya witwa Hwang Dong-hyuk yagurishije kompiyuta ye, ndetse uyu mugabo yabanaga na nyina hamwe na nyirakuru gusa, nuko yagurishije kompiyuta ye yamufashaga mu buzima bwa buri munsi, yandika amafilime ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bya sinema. Nuko yagiye abona abandi bantu batandukanye bakora ibikorwa bitandukanye kugira ngo barokore ubuzima bwabo, bimuviramo igitekerezo cyo kwandika iyi filime yitwa Squid Game. Nuko yegera inzu zitandukanye zo muri Korea kugira ngo zimufashe gutunganya iyi filime, ziranga. Nyuma gato nibwo Netflix yaje kumwegera imusaba ko bayifatanya, aremera. Iyi filime kandi yamaze igihe kirekire itunganywa, benshi mwarayikunze. Nongeye kubashimira, abakunzi ba Mike Sugira. Reka mbwire umuntu utarakanda subscribe kugira.